Mu ijoro ryo kuwa gatandatu ushize rishyira ku cyumweru, ingabo za Koreya ya Ruguru zongeye kurasa ikindi gisasu kiremereye. Misile y'ubukana bunini mu magerageza y'ibisasu nk'icyo ngicyo biremereye iki gihugu kimaze imigihe. Ni inshuro ya munani ibisasu nk'icyo Koreya ya Ruguru birashe mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa. Ibihugu bituranye nayo nabyo bikomeza kugaragaza ko umutekano wabyo ubangamiwe cyane n'ibi bisasu Koreya ya Ruguru ihora ituritsa. Ubuyobozi bukuru bw'ingabo za Koreya ya Ruguru nabwo bwemeza buri gihe ko ibisasu nk'ibi ngibi babirasa mu rwego rw'igerageza ryabyo, kuko igihugu cyabo nacyo ngo gihozwa ku nkeke zo kugabwaho ibitero n'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kimwe mu bisasu nk'ibyo ngibyo cyarashwe cyo giheruka kunyuzwa mu kirere cy'Ubuyapani. Ibyo ngibyo iyo bikozwe niko buri gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika kimwe n'umufatanyabikorwa wayo Koreya y'Epfo nabo bahita batera hejuru bakaryamira amajanja biteguye intambara na Koreya ya Ruguru. Bihora byitwa ubushotoranyi kandi bigahoraho n'ubundi mu gihe cyose mwihangana riteye uko nguko hagati y'impande zombi. Kwikwizaho ibitwaro biremereye cyane ni urugendo Koreya ya Ruguru imaze igihe kinini. Nk'ubu muri uyu mwaka wonyine w'ibihumbi 2022 Koreya ya Ruguru yakoze amagerageza y'ibisasu bya misile z'ubwoko butandukanye birenga 30. Nta kindi gihugu na kimwe kiraca agahigo nk'aka ngaka mu kumurika no kugerageza ibisasu bitandukanye muri ubwo buryo no kuri iyi ntera, kandi Koreya ya Ruguru iracyakomeza. Ni igihugu cyarangije guca agahigo kera ariko kigaruka kurenza hakandi uko iminsi ishira. Kurundi ruhande gukomeza kugerageza ibisasu nk'ibi ngibi igihe cyose kuri Koreya ya Ruguru ngo si ukureba niba koko ibyo bisasu bikora cyangwa intambara yatera bikaraswa bigaturika bikica bikanasenya gusa koko. Inyuma y'ibyo ni n'ubutumwa bukomeye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Koreya y'Epfo ndetse n'Ubuyapani nabo byishyize hamwe mwihangana na Koreya ya Ruguru rirambye cyane. Ariko kuva mu bihumbi 2011 ku butegetsi bwa Kim Jong-un, noneho muri Koreya ya Ruguru iraswa ry'ibi bisasu ryafashe intera ndende kurushaho, ku buryo bimaze kugeragezwa inshuro zirenga 170 ari iby'amoko atandukanye, mu gihe nyamara ku butegetsi bwa Kim Jong-il ari ibisasu nk'ibyo ngibyo byageragejwe inshuro 15 gusa mu gihe cy'imyaka 15 yose. Igikomeye gihangayikishije kandi kikanatera ubwoba benshi ku ruhande ruhanganye na Koreya ya Ruguru ni uburyo nta makuru afatika ku miterere y'ibisasu nk'ibyo ngibyo bahora barasa aboneka cyangwa ubushobozi bwabyo mu ngano y'ibiturika babasha gupakira muri izo misile ndetse n'umubare bafite mu bubiko wazo. Ayo makuru yose nta wundi uyafite ku ruhande bahanganye, kugeza ahubwo no kuba nta uzi neza neza inyungu Koreya ya Ruguru ivana muri uku guhurira si ibyo bisasu, kuko kenshi banarasa ibyo mu bwoko bumwe inshuro nyinshi. Cyakora wenda hakamenyekana wenda gusa intera bibasha kugezwaho, ariko niyo birashwe buri gihe havugwa amagambo amwe ku mpande zombi ntihagire igikurikiraho cyihariye kitari uko ngo uko byamaganirwa kure bikavugwa ko bibangamiye umutekano wose w'ibihugu bituranye na Koreya ya Ruguru. Koreya ya Ruguru nayo ntisiba gusubiramo kenshi ko ibyo bisasu ihora ibivundereza ikirere barizwamo mu kubitunganya neza no kwitegura gukumira ibitero by'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo ngo zihora zigambiriye kuva muri Koreya y'Epfo zigatangiza intambara kuri iyi Koreya ya Ruguru nyine. Ikizwi nanone kugeza ubu ngubu nuko Koreya ya Ruguru mu byo gucura ibitwaro bihambaye nayo yarangije kugera ku iterambere rya nyuma ririho, kuko ngo yanahereye ku gucura ibisasu byeturika rinini ariko byemewe mu mategeko mpuzamahanga agenga ikoreshwa ry'intwaro mu ntambara. Nyamara ni igihugu nanone ngo cyongeye gutera indi ntera mu gucura intwaro kirimbuzi ndetse n'iz'ubumara n'uburozi. N'ibisasu uyu munsi bigaragazwa ko biri ku kigero cy'ibindi byose bikorwa n'amahanga, haba Abanyamerika cyangwa se n'Abarusiya, kugeza ubwo Koreya ya Ruguru iheruka no kwandika mu itegeko nshinga ryayo ko ari igihugu cyiteguye kurwanisha intwaro kirimbuzi ndetse no koreka abazakigabaho ibitero abari bo bose. Waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya? Hari amakuru dafite. iFix Technology Limited imaze imyaka irenga 5 ikemura mwe n'ibyo bibazo. Ubu tuvugana kanda www.ifix.rw bikemuka ako kanya. Ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts. Koreya ya Ruguru byagaragajwe kuva kera ku icyo ubutegetsi bwaho bwagambiri yari ukwemeza amahanga y'ibihugu ahanini bahora bahanganye ko nabo bafite intwaro zose z'ikoranabuhanga rigezweho, kandi bakaba bashobora no gukora intwaro zose zihambaye zahinduza ibitekerezo bwangu uwo ariwe wese wagambirira gutera iki gihugu. Hanyuma noneho mu bijyanye n'imibandire n'amahanga ikaba Koreya ya Ruguru ijye gihangange ishaka kwakirwa n'ubundi uko ibindi bihugu by'ibihangange byose byakirwa n'amahanga, igahabwa ijambo ry'uburemere nk'ubwo ibindi bihugu byose by'ibihangange mu isi. Hanyuma
yaba mu nama kimwe n'ibiganiro byose mpuzamahanga Koreya ya Ruguru nayo igahabwa umwanya wo kuvuga kandi ibyivuga bikumvikana bikubahirizwa. Muri uwo mujyo rero Koreya ya Ruguru ngo iyimaze igihe mwiraswa ry'ibisasu nk'ibi ngibi ihita inafunga amarembo yose y'ibiganiro ku buryo itumanaho ryose ukuganira uko ariko kose n'ibyo yifuza icyo gihe binjuzwa ku butegetsi bw'ibindi bihugu nka Sweden, none ikaba ari ijya kuganira n'Abanyamerika cyangwa Abanyaburayi. Ibyo bumvikanyeho akaba ari Abanyasuwede bongera guhindukira bakajya kubibwira Koreya ya Ruguru iyo nta kibi gishaka kumva n'ibisasu biremereye iki gihugu kirasa kibe muri kirisi ngo cyakirwe nyine nk'igihangange kivuge abandi bose batega amatwi ntihagire n'ugira imirongo akigenera, ahubwo kibi gihugu nacyo cyakirwa nk'igihangange nta kindi. Ikindi kibazo gisa n'igikomeye ubutegetsi muri Koreya ya Ruguru ngo buhorana kuva mu 1948 ngo n'ubwoba bw'uko iki gihugu cyakongera kugenzurwa n'Abanyamerika na Koreya y'Epfo, Koreya zombi zikaba zakongera guhurizwa hamwe nanone zigahinduka igihugu kimwe. Ibyo muri Koreya ya Ruguru ngo n'inzozi mbi zihora zirotwa. Kubaka rero intwaro zihambaye zose zashobora kuburizamo iyo migambi ngo nibwo bushobozi bwongere bwo gukomeza kubaho nk'igihugu kuri Koreya ya Ruguru. Ni paranoia cyangwa si icyo bagihoraho ndetse no kwikanga ko hari ishyano igihe icyo ari cyo cyose ryenda kugwa niyo nta mpamvu iriho ibyo byashingirwaho. Abaturage muri Koreya ya Ruguru ngo bamaze imyaka myinshi cyane umunsi ku wundi nta kindi bazi kibaho gifite agaciro kitari ukugira ubuhangange mu gisirikare, kuko igihe cyose babwiwe neza ko intwaro nk'izo ngizo bazibuze n'igihugu cyabo nacyo cyahita gisibwa ku ikarita yese kikazimira kikamirwa burundu n'amahanga. Misile nyinshi zigomba kuraswa buri gihe mu kirere cy'akarere Koreya ya Ruguru ibarizwamo ngo nizo zibutsa amahanga ko iki gihugu kiriho, kuko banyiracyo bahisemo no kugifunga burundu imipaka barafunga bafata amahanga hafi yose nk'abanzi babo. Kenshi ni amarembo afungurirwa Abashinwa n'Abarusiya gusa. Ni igihugu kiri muri bike gusa mwese bikinagendera ku mahame mabisi ya gisosiyalisti ahuzwa n'imico yaho mu kiswe tsushe umurongo washinzwe na Kim Il-sung. Ibyo bituma hari ubwo ibisasu nk'ibi ngibi biraswa kenshi mu buryo bwo kwibutsa ko iki gihugu nacyo kiriho kandi kiri maso ngo bitagenze uko nguko. Nta hantu henshi mwese bafite ibyo bakeneye byihariye biva muri Koreya ya Ruguru, atari nuko nta gihari cyangwa nta kihabarizwa, ahubwo kuko ari igihugu gusa cyahisemo kwikingirana imbere mu mipaka yacyo kikareka ibibera ahandi bikagoma iyo ngiyo, hanyuma bakibana abandi nabo bakagoma iwabo n'ibya kandi waba kandi wabo. Ngo ntawe Koreya ya Ruguru ishaka kujya kuyivangira mu mitekerereze n'imigenzereze, bashaka ko igihugu cyabo kibukwacyo mu buryo bwihariye. Ibyo byose tugarutseho rero nabyo bigaragazwa kenshi ko ari bimwe mu bibumbatiye impamvu ziraswa rya hato na hato ry'ibisasu by'ubukana bukomeye cyane bihora bigeragezwa na Koreya ya Ruguru mu mpamvu zitera impungenge ibindi bihugu cyane cyane bituranye n'iki gihugu cya Koreya ya Ruguru. Bigaragaza nabyo ko bibangamiwe cyane n'amagerageza nk'ayo ngayo yituritswa ry'ibisasu bya buri kanya. Ibyo nabyo bigahinduka ibihugu bihora biryamiye amajanja mu gihe na Koreya ya Ruguru yisobanura ivuga ko ibikora kuko baba benda kuyigabaho ibitero. Ibyo byose rero n'ubundi mu gihe nta gihindutse haba mu mitegekere n'imigenzereze muri Koreya ya Ruguru, nta kabuza n'iraswa ry'ibi bisasu bizakomeza mu mpaka nyinshi n'icyo babihoraho uko nguko. Koreya ya Ruguru nayo ikomeza kugerageza ibi bisasu no kubirasa umusubirizo. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika. Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple, byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 24 63. iFix Technology Limited, we are Apple Devices Experts.